Stress man igabanyuka. Abantu bose bari hano bari. Mureke agende n'amaguru. Nta nguriye. Ahubwo Ntabwo nahana amaguru, siro. Nta turuba nguriye uwo mugabo we. Si muri ari ni car free zone wagiye. Agiye gukina. Oya, nashyiramo imyenda wese ujye kugiza jezi. Eh, yari cyicaye. Abonye cyicaye. Arabakata, agiye guhita atora umumaro wose. Ariko simwe kuvuga ngo yashyizemo icyenda ko riri hano. Yashyizemo gatandatu none aratsinda. Cyane ikindi, cyane ikindi. Si icyenda. Cyane ikindi. Mbese ko ari icyenda riri hano? Si icyenda. Iki cyane hari cyane ikindi. Nashyizemo icyenda, ubwo nongeyemo gatandatu. Ubwo iyo ni gatandatu. Kamwe kamwe yashyizemo icyenda kari hano. Ni wowe wamubwiye ngo ni icyenda. Ahubwo ni icyenda. Ubwo icyenda ni Ahubwo ari yera kwikina. Gatandatu, gatandatu. Yanditse gatandatu. Yemba niwe wamubwiye ngo niwe washyizemo icyenda. Cyari mu mwe. Atari mu mwe. Sete, ngiye kugutsinda. Kabiri. Watiyezi. Ngiye kugutsinda wowe urimo. Yego shaka kana. Burya bavuga zitari bushike kwa nuko. Wowe we ko mwaye dushe tukabuza mu mupira ugiye gukina. Mwaye dushe tukabuza mu mupira ugiye gukina. Araje, agiye kuza akina inshuro ebyiri kuko utayimana. Eh. Oya, sikatara hari. Rero arahari n'ubundi. Mani ishyira umupira inyuma, sinabona ko muri gukina amafaranga. Eh. Zero. Yego sha. Yawutayemo umwana. Ashaka gukina iyi ubundi. Yes, no, arakinnye, akina arasipata, aratakara hariya, amukerura amazi. Yawutayemo. Simutayemo. Yawutayemo nyine sinzi. Arabeshya. Nyine Oya, ikibazo. tuvugishe ukuri, umusore yikubisemo aramuhereza tuyisha. Yagashizemo hano. Araje kugura amazi. Wakagabanyije umunwa w'ikibazo. Bwinyamunye n'ubunya. Ntabwo wicaye amafaranga se. Sibyo. Ikibazo mfite ni kimwe. Ubundi ari gukina yemye. Ari gukina imipira miremire. Wamubwiye imipira minini. Ubundi icyenda nibyo uzakuritamo. Ukarisimbuza gatandatu. Shakira. Niba afite dushe adashyizemo icuma kwica. Maze gukina batatu. Maze gukina. Ashyizemo icuma arakwiba. Manura nawe iyo gatandatu imanure. Imanure. Nawe imanuremo bihurire. Wakina. Kina gatatu rimwe ebyiri. Kunyibisha mwana. Gatatu rimwe yayi. Oh, yakoze ntabwo nzi mwana. Babwiye yagera agafata se. Wamubwiye. Aho ushyize wa. Wenda kuvuga yagukoresha ijisho rimwe. Ukoresha. Abasore b'ikigihe kikatagisho. Oya muka, tuze gukina mwereke ukuntu babigenza. Ukina se. Njyewe se cyane. Nawe ndashira. Umukino urimo kwiba. Papa, nawe ndashira mwana. Umupira uteruye. Eh, ishobe. Ni byiza rwose. Witsinze. Watsinzwe. Watsinzwe. Ahubwo ngo turi gusakuza n'ibintu. Uritsinze. Igera sinayo mwese. Witsinze. Utayemo umukara, waducuca umukara kujyamo. Umutera mwabindi. Wamaze. Gukina biyari ntabyo usise kubera. Zizana mwana. Zizana mwana. Eh. Uburyo se barayifata gusa. Shyira hano. Mwana muri kunyiba ngo. Izo mbese urazizi. Ese ubundi wasetinze kamera? We. None se kabikoze gutya? Kabikoze gutya ndabanza mwana. Nawe. Barafasha. Genda amayi n'imipira yose. Shyiraho twikinire. Ingewe. Oya, oya, oya. Dukina kuri sengisi. Nta kibazo. Urakina amashoti angahe mwana? Urakina amashoti angahe? Noneho tugiye gukina nabwo. Ndakina hano. Atanu. Amashoti atanu kuri ino mipira yose. Yose. Amashoti 10. Nta kibazo. Kuri 500. Shyiraho nyine yazana yose. Baburetse. Amashoti. Yahise zizamuka zitereka nanjye. Yose mbere yose abaye. Uraza angahe? Iki we ntabwo ari butere. Ubwo wowe urayishyiramo yose ino turakubarira amashoti 10. 15. Genda yaguha 15. Iyi mipira yose bayishize. Imipira iri ku mwobo. Egerayo. Uyu nguyu ntabwo mukina nabo. Jese ngese ndashya. Mwese ubona nimba imipira. Ni imipira iri. Makuru yabaye ibyo. Shira sengese ngenge shira. Ku mipira 7 sha. Wakinaho amashoti angana? Ndakinaho amashoti 15. Nta kibazo cy'amafaranga. Uyu ndawushyiramo se nawe? Irajyamo. Icyarika yino itarimo. Enda dukinye. Ni wowe nyine utari ku mwobo, ni wowe ugira ngo ishoti 10 amashoti. Kirangaza. Washyizeho 2. Oya, ndashyira 500. Nagize ngo ni 2 ushizeho we. Akira mwereka Akira byose za ninde twishyura? Kandi twayishyura. Ayo wongeye ntabwo mutujya gukina. None izindi ngaya amafaranga turaguhaye. Mwashyizemo? Cyaje yose. Asigayeyo. Karama! Karama! Kugira akazungu kazaba kari imipira yanjye yo kumanuka. Wanze kuvayo mwana. Urajya no kumanuka mu bindi. Umanuka gute? Karama! Mubwire mwana aze nararekura kino cyuma. Ukeguje se byagenda bite? Ntabyemera. Ndabaza gaswe.